abari mu zabukuru bafashwa gute, babayeho gute? Ikibazo turi kwibaza kubera ko aha twicaye igihugu turimo ntago imyaka dufite imbaraga zacu arizo zikoze ibingibi. Hari abatubanjirije mu mirimo institution zitandukanye. Imyaka ni imyaka. Kuri ubu ngubu bari muri pension. N'abana babo barakuze, barize, bava mu rugo bajya kubaka ingo zabo. Babayeho gute? Bafashwa gute? Ese ubuzima bwa buri munsi abwitwara mate, yakagombye kubwitwara mate? Reka twakire Dr Eugene Rutembesa, ikaze muri studio. Murakoze. Ibijyanye n'ubumenyi n'ubuhanga mufite mwabyivugira Dr, buriya ngiye nubaha umuntu mu bijyanye na titre academique ze, kugira ngo wenda tugire aho duhera mwatubwira abo muri bo muri rusange, nge mvuze izina. Murakoze. Ubundi nitwa Eugene Rutembesa, ndi professeur muri Université y'u Rwanda de psychologie clinique, cyane cyane ubwo ni ukwiga imiterere y'umuntu, imitekerereze y'umuntu, n'ibibazo ashobora kugira bijyanye no mu mutwe. Nkaba maze muri kaminuza imyaka, natangiye muri 2001. Yego. Muri college ya médecine. Myaka 20. Yego, Dr. Maurice yarabikomojeho kuri babandi bakuze cyangwa se bageze mu gihe cy'izabukuru. Ubundi nk'umuntu ufite ahahurira n'imitekerereze ya muntu, baba bari mu kihe gihe, ni iki baba bakeneye ikindi? Ni ikibazo cyiza, ubanza kugisubiza umuntu yahera ku ntangiriro y'umuntu n'imikurire y'umuntu. Ubundi turavuka nkuko mwavuga, dufite ababyeyi, tugakura, umuntu akiga kuvuga, ukiga kugenda, ukajya mu ishuri ukiga, ubwo bakagukurikirana, ukaza kujya kwiga, ukarangiza kwiga ukajya gukora. Abo iyo ibyo byose navugaga biza kugenda, ugakora ukaza kugera iyo dukoze bitewe n'imyaka tugera naho tunanirwa. Mu mikurire y'umuntu nibyo bita troisième âge. Urebye ihera retraite hano no kugera ku myaka 65. Yego, kubera ku 65. Usanga mu bintu byinshi dukora ari no mu bushakashatsi. Iyo urimo kureba uvuga uti ndashaka abantu bakuze bashobora kunsubiza ikibazo iki n'iki, cyangwa bashobora kumpa information nshaka, usanga tuvuga hano umuntu ukuze ushobora kwifatira icyemezo ahera ku myaka 18, right? Kugenda akenshi iyo bageze kuri iyo troisième âge 65 niho akenshi usanga ubushakashatsi bujya bavuga bati iyo warenze kereka iyo abantu bagiye kwiga y'abantu bakuze nyine. Aho rero ubundi retraite abantu bayifata ku buryo butandukanye. Hari uyifata ku buryo urebye n'ijambo uko rivuga retrait, se retirer cyangwa être retiré, kuva mu kazi. Ni kimwe wenda umwe akabifata kuvuga ati narangiye nabaye expired mu mutwe. Nanone turaza kugaruka uko umuntu ategura retraite. Ariko hakaba ubundi ubusobanuro ni ukuvuga ngo warakoze, urakora, igihugu kiragushima, abawe baragushima, none reka tuguhe icyo kiruhuko, kandi tumenye yuko ufite icyo kiruhuko, tunaguhe n'amafaranga azaguherekeza. Usanga rero ibyo bibiri ahubwo niho ruzingiye. Usanga hari abantu babifata yuko yarangiye, akava agasa naho yabaye carte, yavuye muri population active, kuko ntago bakiri muri population active. Hanyuma yagera aho ngaho ugasanga noneho atangiye no kumva ko atakiri wa wundi. Ubundi tuba babandi wumva ko ufite akamaro ari uko abantu bagukenera. Abantu bakagukenera, akazi kakagukenera, warakoze nk'ubu ndi umwarimu,
ariko hari aho bizagera bakambwira bati warakoze noneho genda nawe uruhuke, ariko ndabyakira ntengewe. Yego. Icyo nicyo kibazo gikomeye. Yego. Usanga rero ibibazo bikunda mu kinyarwanda bavuga ngo akabando k'iminsi ugaca hakibona, na retraite uyitegura hakibona. Iyo isa n'igutunguye cyangwa ukaba utayiteguye birakugora kuyibamo. Wenda twaheraho twari turimo rero kuvuga ngo iyo umuntu agiye muri retraite aba abayeho gute. None iyo uri mu kazi nk'ubu wabyutse, ni ukuvuga buri gihe umunsi uba ufite gahunda. saa 10 za mu gitondo, saa 10 za mu gitondo urabyutse, ufite ikiganiro saa 1 uragitegura, hanyuma uze kuri radiyo televiziyo y'u Rwanda ukora ikiganiro cyawe. Noneho tuvuge ko wagiye muri retraite, ya rutine wari ufite, ka kazi wakoraga n'ibyo kagusabaga, urabyutse wiriwe muri pinjama kuva mu gitondo ugeze nimugoroba ucyambaye pinjama. Ugasanga ukabaza aho ngaho, none ugatangira kugira icyo twakwita kubura icyo ukora. Aho niho bikomeye rero kuri nose, ukabura icyo ukora, ukabura aho ujya, ukabura, noneho bikaba uyu munsi, bikaba ejo, ugera aho ngaho ukagira bya bibazo byo gutangira guhangayika. Noneho ibyo bibazo mwagiye mugaruka cya gihe twavuze cy'abana, nta ubo uhari, nabo baba bari mu kigero cyo wari urimo, bakaba bagiye gukora, wowe uri aho ngaho. Aho rero niho bikunda kugoranira ku muntu utarateguye retraite, cyane cyane mu mutwe. Baba bakwiye gufashwa bati? Ahubwo bakwifasha bate? Tuvuye ni bya bindi navugaga umuntu bya retraite. Ubundi retraite irategurwa, ntabwo itungurana. Uko tugenda twinjira mu myaka runaka, niko uzi neza ko igihe kizagera ukajya muri retraite. Noneho ikibazo rero kiba kiri, ndabitegura gute, ndategura gute retraite yanjye? Ako kazi nari ndimo kuvuga ubu kagusaba sacrifice nyinshi. Yego. Kagusaba sacrifice nyinshi. Hari ibintu byinshi ukunda utakora, utabonera umwanya kubera kuri mu kazi, sibyo? Aho rero ubundi umuntu kuyitegura ni ugutangira kuvuga. Uzarebe hari abantu benshi bavuga ati babona wakoze akantu nk'aka projet, ndimo gukora aga projet ka retraite. Ni ukuvuga ko yatangiye we gutegura retraite ye. Yimba hari ikintu cyica ni ukutagira icyo ukora, ni ukutagira icyo ukora, ni ukubona uyu mumaro kubura. Ahangaha urimo wabonye akazi, ariko urimo kubwira miliyoni z'abantu, ufite umumaro ukomeye, ariko noneho bizageraho utakigakora. Icyo gihe rero noneho ngewe uko nayitegura ni ukuvuga niki noneho kizanshimisha, niki nakora kugira ngo n'ubundi mbone nkomeze nkore. Kuko iyo ugiye kwicara bwo usanga benshi bagira icyo kibazo, bahita bamanuka nk'imodoka icitse chute libre. Kubera iki? Kubera ko batateguye icyo kintu, bagakora des projets. Ninjya muri retraite nzorora, ninjya muri retraite ngiye gukora umushinga runaka, ninjya muri retraite ngiye, ubu nkatwe noneho twize ibyo, ngiye gukora clinique n'urugero. Niyo wowe utabura active cyane ariko ukayibibamo, ibyo biraba biguhaye nanone intego y'igituma uriho n'icyo gihe ugezemo. Usanga rero ariho ruzingiye. Hari abantu bisa naho bitungura, nanone bigaterwa n'akazi. Nanone hari utuzi umuntu nyine ahora yambaye ikote, urava mu rugo ugende wicare mu biro, uri umubirokrate. Yego. Ariko hari n'utuzi abantu ari abatekinisien. Ni ukuvuga iyo uri umutekinisiye iteka uba ufite ibyo ukora, wa wundi w'umubirokrate kubera fonction afite runaka, iyo ayivuyemo na ran yari afite runaka, nabyo akenshi yarigiye atabiteguye by'impactinga kuri retraite n'uburyo azayibamo. Muri make rero retraite nitwe tuyitegura, ni wowe uyitegura kandi ukayitegura hakiri kare. Mwavugaga n'imishahara, nabyo biterwa n'aho wari uri. Nabonye baragerageje ku improving, ariko rero nanone still amafaranga ntabwo aba ari menshi yatuma winjoyinga cyangwa ugire.
icyo gihe rero niho nawe uba ugomba kuba ufite izindi plan zo gukora n'ikindi cyo gukora. Iyo wicaye nk'ubu hari wenda urugero natanga ni urugero rwa mukuru wanjye, nawe ari muri retraite yayigezemo, ariko ubu ngubu yaravuze ati retraite yanjye ngiye kwandika igitabo, ngiye kwandika igitabo cy'amateka, ngiye kwandika igitabo cy'amateka, kuko yumvaga ari ikintu afite, ariko icyo gihe mbere ntiyabonaga umwanya. Ubu arawufite, urumva afite intego, afite ahagana. Uwo nguwo ntabwo aziyanuye nka wa wundi bigwaho atateguye ikintu na kimwe. Wenda reka turebe kuri ba babyeyi baba barakuze bahinga, bakuriye aho ngaho, akazi kabo ni uguhinga, n'iki yageze aho ngaho imbaraga zirabuze, agumye wenyine, abana be wenda baraje bari i Kigali cyangwa se bari ahandi hirya no hino. Uwo muntu nawe biroroshye ko ategura kare retraite ye cyangwa se ikiruhuko cye cy'izabukuru. Nk'umuntu nk'uwo nguwo uri aho ngaho uri wenyine, yego ni umukecuru n'umusaza bari aho bonyine, rimwe na rimwe kubabwira bati muze mwegera abana biragoranye kuko bafite urugo bubatse na karitsiye n'abantu baturanye. Umuntu yagakwiye kwitwara gute, cyangwa se abana bafite ababyeyi nk'abo babafasha bati? Ni ikintu cyiza kuko umugani mu Kinyarwanda bavuga ngo urukwavu rukuze bonka abana. Urukwavu rukuze biracyashoboka, ni aho ngaho rero ruzingiye, kuko hari igihe usigaye ubona ko urukwavu rukuze barurya. Aho ni ikibazo gikomeye. Usanga mu miryango, iyo tugiye mu miryango y'abanyamahanga cyane cyane abanyaburaya, bo bafite uwo mugani y'uko urukwavu rukuze barurya, ariko rugomba kwideburuya kugira ngo batarurya. Ni bya bindi navugaga, akavuga ati akatangira kubika amafaranga. Umuzungu abika amafaranga yuvuga nzatembera isi, ni urugero, nzavoyaja, nzagira. Noneho twebwe kera rwonkaga abana, ariko none muri iki gihe nabyo bisa naho birimo hagati. Nanone ni ukuvuga ko nawe ubwawe ugomba, niyo waba uri umuhinzi, uba ugomba kubitegura hakiri kare. muri mwabivuze, umwana arakura abafite ababyeyi, udafite ababyeyi biologike, ufite n'ubundi abantu bakuru bagufasha kugira ngo uzakure ube umugabo. Uwo muntu wagufashije gukura akakugezaho ugatangira kuba umugabo ugakora, ubundi nawe wari ukwiye kubimwitura. Ariko kenshi siko bimera, ni naho muzasanga nyine hari abasaza nabi. Ubundi gusaza neza cyangwa kugira nuko usaza ukunzwe, usaza ukikijwe. Abo bana batanahari badahari, ariko ugasanga imiryango banza y'Abanyarwanda muyibona, agashaka nk'abakozi nka babiri, akavuga ati papa mama ntibazagira icyo babura. Wenda wa mwanya ntukiwufite, kuko kera nanone biratandukanye. Ibibazo kera ntabwo byabagaho, kuko mwabaga papa atuye aha, umwana we atuye aha. Nicyo gituma bavuga ubyara benshi ukabyara abahungu, wabaga ufite amaboko. Icyo gihe rwose wabaga uri safe, ukikijwe. Ubu ntabwo ariko bikimeze. Uraba uri muri village, abana be bazaza kuba i Kigali cyangwa bajye kuba ni Burayi. Yasambu yari gukikije wagiye wikatamo muzi uko byagenze, ukaba usigaranye akantu gato cyane, ari wenda 20. abagukikije nabo wagurishije, nabava ntarasi umuryango wawe, si umuryango wawe. Aho rero niho ya role y'abana nabo baba bagomba kukwitura. Aho rero wa mugani wawe niho ruzingiye. Mpita ndeba nkavuga nti data ari ku musozi mu karere ka Nyamagabe, urugero runaka. Navuga naho aho kugira ngo data asazire hariya kuri uriya musozi navukiye, wamuzana i Kigali, i Nyarutarama aho ntuye, cyangwa se Kibagabaga cyangwa se Kabeza, tukabana i Kigali, agasaza neza, arya ko gafiriti. Azamwicaho umusaza n'umukecuru nkabafata nkabazana i Kigali, nkabakorera icyumba cyabo cyiza, bakaba i Kigali, akareba televiziyo, agakina n'abuzukuru. Hari ikibazo aho ngaho? Ubu murangije kirahari gikomeye cyane. Ko ariko abenshi basa nk'abo niko basigaye bameze. Wenda twanajya kure, hari n'ababajyana mu mahanga. Yego, akamufata ati azajya kuba muri Amerika, uriza indege, ukora amateka, usazire muri Amerika. Indege nta kimubwiye, ubundi uba wamwishe, wamurangije,
kuko muzarebe iyo uri ahantu utagombaga kuba, ni ukuvuga muri iyi niyo wamuzanye i Kigali ariko se uramusigaye mu rugo uramubona ryari nimugoroba ntabwo c'est pas sûr ko nimugoroba uri mubona uraza gutaha yiryamiye kuko abantu bakuru baryama kare ukaza kuzinduka ukagenda akaza niyo yagize ariko wenda guma mu buriri n'abana bacu turebe hari igihe ushobora kwiretera uvumaze iminsi nk'itatu mutaganira ngo mwicare muganire kubera ukuntu isi isigaye imeze. Ni ukuvuga rero nanone hari urugero rufatika, ingero nagiye mbona, tuvuge noneho yanarwaye wenda tuvuge tureke kumuzana ari muzima, kumuzana ari muzima bw'uba wamurangije ibyo ndagira ngo turabigaruka. Noneho yarwaye umuzanye i Kigali kuko agomba kujya kuri Faisal kwivuza, araho uramwiyokipa, wenda wabonye n'umwanya kubera ko yarwaye, ariko muzumva abantu bakuru icyarimo kubaza ubuse mu rugo ka gatungo kanjye kameze gate, mbese ubu ngubu ubu babana yimba afite babandi wamuhaye abatoya, hari ufite abuzukuru, mbese ubu babayeho bate? Ugasanga wa mutima we wose ngiye byambayeho ndabizi rwose, ubona ko agenda aremba. Mujyanye mu rugo mama wambyaye hashize iminsi 3 nsanga yageze mu rutoki arimo kureba uko ibishyimbo bimeze ninuza, ukagira ngo ahubwo n'igitangaza kibaye kubera ko iyo miri yarimo abasa naho ari imfungwa, abasa naho ari imfungwa. Ni bya bindi bava muri Kigali saratemberera arasurwa nande, ariko n'ubu urimo kuvuga mu byaro usanga babandi bafite imyaka runaka avuga ati ngiye gusura kanaka, burya abakoze n'agasiporo agafata urugendo, niyo yakora metero 2,000 hari ubikora, niyo wakora metero 100, ariko akava mu rugo akajya hariya akajya kuganira, bakaganira n'ibya kera. None wamukupye ni nka umuntu yabigereranya nk'inyamaswa muri zo, uyikuye muri milieu naturelle uyizanye kugira ngo abantu bajye bayireba, uyishyize ahantu muzarebe ukuntu ziba zimeze, ukayigaburira inyama ukayigira gute, ariko uyirekuye igasubira muri milieu naturelle yayo ubona uburyo yishima. Iyo milieu rero wakuriyemo wabayemo imyaka yose bariya cyane cyane b'abaturage, kugira gutya ukayimukuramo aribura pe, aribura. Noneho tugaruke usurwa n'abandi, usurwa n'abandi, uraza gusurwa n'abantu muravuga igifaransa, muravuga icyongereza, muravuga igiswahili, muravuga n'indi matumva. Araza papa ngwino usuhuza abashyitsi, muzareba kenshi ararangiza kongera agasubira ntabwo yicarana nabo. Ariko wowe uzajye mu cyaro urebe, iyo ubasanze ukamubwira uti hamagara inshuti n'abavandimwe ati umwana wanjye yaje, ukabagurira nk'agacupa bakicara bakanywa, akavuga ati narabyaye. Ibyo rero kubyuka avuga ati akantu kanjye karihe aha, uru rugo urabona ntabwo rukoze neza, niyo nanone ni bwa buzima, ni ubuzima bwacu iteka bubaho kubera ko ufite intego runaka. Dr. hari igihe ufata umubyeyi wawe usanzwe atuye Karangazi ngwino i Kigali nkwereke n'ibyo nagezeho, wishimira ibyo nagezeho, hagume usaze neza, igitanda cyiza, inzu nziza, nabi wabikoreye safari kubera icyo umusajisha neza ari iwawe. Uzarebe noneho iwanjye, kuba ndi iwanjye. Uzi n'umusaza ufite imyaka 40 uravuga ati inzu yanjye aha ni iwanjye. Icyo kintu ni ikintu cy'agaciro gakomeye. Ariko aho ari ku mwana we, hari ibyo adakora, hari ibyo atakora kuko ari kumwe n'umukazana, ari kumwe n'umukazana n'abakozi bo mu rugo. Abakozi bo mu rugo byo noneho n'indi baramwita muzehe, aribura ariko ukarangaza yifitiye inka ze, niyo wamuha 2 kera wenda yari umutunzi afite byinshi, za nka 2 zizatuma abaho zidafite n'icyo zimaze. Ahanini usanga n'amata ntayo, ariko afite ya fierté yo kuvuga ati mfite inka ndoroye, nsazi iwanjye.
afite umukozi niko sha genda unzanira iki ngiki genda unzanira iki aho rero biratandukanye cyane ubuzima ashobora kubamo i Kigali n'ayo mafiriti umuha n'izo nyamumuha ahubwo nibyo bigiye kumwica bimurangiza. Nadia rero hari aho yakomoje ku basazira mu cyaro ariko afite abamukomokaho baje i Kigali, ari naho navuze ntihari igihe uwaje i Kigali avuga ati reka nsajishe umubyeyi neza akamuvana mu cyaro akamuzana i Kigali, aribyo tubwira ati niko kumwica ko kumusazisha nabi. Ariko noneho reka turebe ba bandi b'i Kigali bakoze bagize uruhare muri sosiyete. Unareba n'iriya nyubako ndende akavuga ati kera nayikoreyemo, yahanyura akabona nta n'umwibuka nta n'umuzi. Abana bamukomokaho hari igihe batangira kubashyira mu bigo basaziramo, ibigo by'amasaziro, ugasanga ni ahantu heza. Si iby'i Rwanda, si iby'i Rwanda nabyo se pe akagushyira mu isaziro, inzu nziza n'urungano rwe n'abandi ari kumwe n'urungano rwe. si iby'i Rwanda rwose, si iby'i Rwanda, burya agahugu n'umuco wako. Yego, izo nzu zatangiye kubaho zirahari, ariko akenshi aho ni Butare hari ababikira bafite nk'ebyiri, sinzi n'ahandi zigiye ziba, ariko abari barimo benshi ni ba bandi badafite epfo na ruguru. ni ukuvuga aje kwireturuva ari wenyine, ibyo rwose birumvikana. ariko wowe bagukuye mu rugo rwawe, ufite abana bawe, bakujyanye muri iyo nzu, igikurikiraho ni iki? Ubundi iyo uvuye muri naho bihurira na ya retraite na interpretation ndi buyihe. yego, hari utangira retraite akavuga ati ndapfuye, nageze n'ubundi iyo troisième âge nk'uko navugaga, ubu umaze kugera muri population navuga, kuko bavuga active, ubwo buri inactive. Noneho rero titre ubwayo ntago nayo ifite connotation mbi, iri negative. noneho ni ukuvuga iki rero? Ni bya bindi navugaga byo kuvuga uti je ne suis ntabwo ndi inactive, nshobora gukora ikintu, nshobora gukora ni za ntego navugaga, nshobora kubyaza umusaruro iyi retraite, kubyaza umusaruro je vais me faire plaisir, ndashaka kwinjoyinga retraite yanjye. ariko hakaba hari undi uvuga ati ndapfuye birarangiye, kumujyana muri ya nzu, ukaza muzarebe, uzi niyo umuntu yitabye Imana uzarebe icyo bakora. iyo ari aho ngaho yitabye Imana baramufata bakamujyana iwe, azi kuva aho ajya iwabo wa twese, ariko avuye iwe bamusezerera iwe, iw'umuntu, iwe rero iyo yahavuye, iyo ni shock, ni shock imujyana ituma none yatangiye kugira ibitekerezo byo gupfa. uzarebe hari abantu benshi mu Burayi, iyo bahari baranarushya cyane, kuko baba batangiye kugira amahane, baba batangiye kugira, kuko bavuga ati nzava les pieds devant comme on dit. urumva deja nawe ubwawe uba bamaze kuvuga uti turetire les pieds devant, ntabwo nari numvise neza, ubwo nabyumvise. iyo agiye muri iyo nzu, aba azi neza ko deja aba yatangiye gutekereza gupfa. ni ukuvuga ko none se uzaba uri ahantu, ni nk'uko waba uri muri hopitali, ka karima se uragakurahe? none se ba bandi uri kumwe n'abantu, ni kimwe no gufata burya za hopito, kubera nakubwiye ko no mu za hopito psychiatrique nkoramo, bigenda bigaragara ko ubundi hari igihe biba ngombwa yuko bakujyana nk'indera, kubera ko udashobora kuba uri muri famiye. ariko iyo utangiye kugarura ubwenge, utangiye kumera neza, igikuru ni ukugusubiza muri community, ni ukugusubiza muri famiye yawe, kuko kugumana n'abantu mumeze kimwe ntabwo uzi, ntabwo ntuzamenye niba warakiza cyangwa se cyane cyane, ariko nta nubwo uzi nungukira ku bandi, kubera ko ndi kumwe n'abantu batandukanye. uri kumwe n'abazima birumvikana ko nawe wimprovinga, ariko mwimagine nyine ugumye muri abo barwaye bose,
sosiyete ireba ko mwese murwaye namwe ubwanyu muba muvuga ko mwese kandi kuko nibyo ba muganga bose bavuga ko murwaye ariko nje nkagusanga muri famiye niyo wararwaye mu mutwe ntabwo nzamenya ko wowe Maurice urwaye mu mutwe nzakubona nk'abandi wenda comportement zawe naho rero za maison de repos banazita zo kuruhuka kuruhuka ubundi iyo waruhutse ukaruhuka mu bitekerezo ukaruhuka muri initiative uba wapfuye burya rero umuntu arya cyangwa ubaho uko intege zawe uko wirukaga ntabwo ariko wakwiruka ariko ukiruka ugakora jogging uko wegeraga yimba ukora siporo ukora marche kuko ntabwo uri bwishinge umwana de 20 uri bwiruke ariko ukabikora muri uko gukura hari indwara zishobora gukomoka muri uko kudafatwa neza cyangwa se kudahabwa bwa burenganzira wagakwiye kuba wahawe rimwe na rimwe tujya dutanga tuzi ko turi kubafasha zirahari nyinshi wenda tugaruke mu kwiyahura kwiyahura ubushakashatsi uko bugenda bwerekana n'umuryango w'abibumbye wita ku buzima werekana ko abantu baba bafite risike nyinshi zo kwiyahura aba mbere ni abajene bari mu myaka za 15 wenda kugera kuri 20 n'ingahe kubera iki kubera ko abajene ni abantu navuga bari impulsif ni abantu uzarebe iyo desize ikintu agashwana cyane cyane dukunda kubibona ngaha baragira usanga ako kanya ashobora guhita kuruta wa wundi y'imyaka 35 40 uba wageze igihe cyo gutekereza kubanza gufata umwanya iyo impulsivite ntayigire noneho abandi bari risike bafite risike nyinshi niba ari abarenze imyaka 65 nk'uko navugaga imyaka 65 kuko nawe aba yamaze kugira vulnerabilité psychologique cyane cyane urumva iyo depression agahinda afite yuko mwamutaye yuko yumva ari wenyine yuko yumva ntacyo kimaze muri societe we ni interpretation yabihaye nabo babonye ko ntacyo nkimaze kandi ubundi wenda wari kimwe no kuvuga bati warakoze genda uruhuke iyo rero abo nabo usanga nabo kwiyahura biborohera kubera kavuga ati ibyo nakuroyaga ibyo nabayemo byose ntabwo ntacyo bikimaze umwana wanjye ntakiza kundeba uwo nabyaye ntabwo anyibuka none n'abandi nawe yiyahura ku buryo ibyo rero suicide usanga bafite iyo risike y'agahinda gakabije bakagira risike ya suicide cyane bakaba noneho hari n'igihe urumva noneho bitewe n'uko wakuze za selule zacu n'ubundi nazo zirakura iyo muzarebe umuntu ukuze yaguye iyo ugize imvune ntigira kubera ko za selule zawe zitari bugire urumva rero aho ngaho hari n'izindi bita za demence senile akarwara mu mutwe kubera ko za selule nerveuse ziba zabaye détruite ibyo byose ni kwibagirwa nanone biva kwibagirwa cyane ni normal kubera ko za selule zo zitiregenera zose bagira uburwayi buri physique n'uburi psychologique n'uburi mental bwinshi kubera nyine icyo gihe niho indwara za diabete ziba deja zari declare ku myaka 50 mirongo ingahe burya n'imyaka 50 iri critical niho usanga noneho izo ndwara zindi zose za diabete zideklarara zikagaragara muri icyo gihe aho rero nicyo gituma muba mugomba no kubabungabunga muri check up kugira ngo mubafashe urakoze twatangiye tuvuga ngo bafashwe gute kubaho neza mu masaziro nanone umuntu yahera ku muco nyarwanda yego ku muco nyarwanda kubaho neza niyo washatse cyagiye dushaka barakubwira ngo uzabyara uzaheke uzatunge uzatunganirwe ikintu cya mbere rero kubafasha ni ukutabareka ngo babe bonyine kuko deja ya risike yo kumva mu mutwe ari bonyine ko sosiyete yabejekse iyo mitekerereze kuri benshi bihari abenshi batateguye ya retraite batayiteguye batumvishije yuko muri cycle y'ubuzima ari fatale
c'est comme ça que ça doit se passer muri etape runaka. Aho rero kubaho kubafasha nuku cyane cyane umuntu yashishikariza abakiri bato abo bana babo kubashakira umwanya, kuko nanone kwa kundi utangira wiga kugenda cyangwa utaguza ya cycle irongera ikakugarura kuri ntuza case de départ, ukamera nk'umwana ugakenera yuko nawe bakubera ababyeyi, ugasanga umwana niwe wafashe position y'umubyeyi, ugasanga umwana akaguha iyo entourage akakugira, bakareka kwikunda, kuko nk'ababajyana i Burayi ho rwose ni crime kuko navuga ko ari crime, bambabarire kubivuga kubera ko narabibonye. Urumva urajya gukora, wenda wabyaye umusigira umwana, deja wamugize umuboyi, wamugize umukozi, kuko uratinya gutanga ya mafaranga, akenshi nibo bireba. Yego bari umwuzukuru, ariko rero wenda biranamufasha, biranamufasha somehow, ariko eske niwe watekereje cyangwa uwitekereje? Nibaza ko beaucoup plus bitekereza, kuko gushaka umuntu nusu i Burayi aranahenda, ariko mama wawe grand-mère ahari aragira. Ariko se iyo routine ye n'umwana waramuciye ku rungano rwe, kubo babanaga. Ese ubundi nyogokuru, nyirakuru, tuvuge nyirakuru wa Nadia, kumurerera umwuzukuru, iyo ntuza difference y'imyaka? Hari abana mu muco nyarwanda kera wasangaga kuko abana bakurira kwa sekuru no kwa nyirakuru, akaba nanone byari mu buryo bwo kubafasha, kubaha umwana ujya kubavomera amazi, akana kabakuburira. Ariko ibyo biratandukanye, bo babaga bari mu rugo mu cyaro nyine, kusanga kabahereza kuzukuru, kabashakira inka, nawe akaba yaba ari mu kujya guca igitoki, ako kana kakaba, urumva biratandukanye ibyo ngibyo. Aho rero byari na byiza rwose, bakanabatetesha. Abana bakuriye kwa ba nyirakuru na ba sekuru kenshi twaranakubitwaga n'iki, ariko iyo wabaga wageze kwa grand-père cyangwa kwa grand-mère wabaga ukigira, ariko ukanabafasha. Ikintu cyabaga gifite mini. Ariko urumva nk'ab'icyo gihe umufasha ukamujyana, ntabwo ari cyo ugamije ko kurerera umwana. Ni na byiza no ku mwuzukuru cyangwa umukecuru n'umusaza bashimishwa n'abana, ariko se kumujyanye wamukupye kuri miliye, mubona i Burayi ari ahantu n'umuntu usanzwe, nawe usanzwe, kugira ngo uvuge uti nk'ubu baguhaye mission, ufite abantu benshi mu Bubiligi, jyayo hanyuma urebe abo muri bubonane, uramuhamagara wese, nta mwanya mfite, ndi muntu, hari ukora mu gitondo, hari ukora saa sita, hari ukora nijoro. Ushobora kuvayo nta n'umuntu n'umwe ubonye, kubera ko ariko iyo si iteye. Urumva rero umukecuru wirirwa telefone yavuga, hari aho nagiye noneho umucuti wanjye mpamagara telefone irasona, umukecuru ahari yanga kuyitaba, kandi n'umukecuru twakundaga gusabana cyane. Noneho ngiye gusiga kuri reponderi, ni Rutembesane, ahita ayifata, ati naze kwitaba abakenya bavuga ibirimi ntumva. Urumva iyo traumatisme yuko telefone irasona, bo ntibahari, nta nubwo yayitaba. Urumva iyo solitude uba urimo, c'est terrible. Birumvikana ko kugira ngo twite ku bari mu zabukuru birasaba no kumenya icyo atekereza, kumenya icyo yifuza, kumva ururimi avuga, ndetse no kwisanisha n'ubuzima arimo. Kuri ubu ngubu rero twavuga tuti nk'abari mu zabukuru badukurikiye, televiziyo zageze hose, mu gusoza bitware gute? Ko twumvise ibibugarije harimo uko kwitakariza icyizere, kwiyahura, kugira umujinya hato na hato. Udukurikiye ari muri iyo etape y'imyaka troisième âge, yifata ate kugira ngo tumugumane agire imyaka 100 inarenga, anuzukuruza? Yego n'ubundi abanyarwanda barayamaze ngo kubaho ni ukubana. Abo bakuru ni nabo bagiye babitwigisha, natwe nibyo tugenderaho. Ntushobora kubaho uri wenyine, ntabwo bishoboka. Dukunda kugaruka kwigira, ariko turigira, ariko umuntu agirwa n'abandi.
umuntu agirwa n'abandi, cyagiye akenshi hari n'igihe babivugaga byakomeye ngo urigira utakwigira ugapfa ugapfa. Ariko usanga nyine kugira ngo udapfa ari ukubera ko ufite abandi. yego Abo bantu rero hari urugero rworoshye nanone nabaye hanze i Bujumbura, ugasanga abasaza b'Abanyarwanda hari ukuntu babaga mu nsisiro, ahantu babaga mu nsisiro ari bakuru, ntacyo bafite bakora, abana babo nibo babafasha, usanga batanabana. Ariko abo basaza bari barabonye strategy yo kubaho kandi bakaryoherwa n'ubuzima bwo kuguma hamwe, bakaba bafite gahunda yo gutembera, bakajya umwe akaza akora ku wundi, akora ku wundi, akora ku wundi, nka saa 3 bakihinzira bakagenda baganira, bakaza bakagaruka nko mu masaa 5 niyo ku kabyeri yakanywa akaryama, saa 10 yagera akongera bakongera. Urumva deja bari barabonye uburyo bwo kuguma hamwe. Icyo kwitwara rero kwa mbere ni ukutaba wenyine, kandi nitwe tugomba kubibafashamo cyane. Ari n'uwabaye retraite imyaka 65, ubundi wabayeho neza utaragize indwara, ubu ugifite ingufu, ubu ugifite n'ibintu byinshi byo gukora. Icya mbere rero, inama ya mbere ni ukudatungurwa na retraite, kandi itagombye kudutungura. Ukaba ufite projet, nzi abantu benshi ni bya bindi navugaga biterwa na position, nigeze kubikomozaho n'icyo wakoze. Ubu ngubu hari abantu bajya muri retraite ahubwo akaba ari abactive no kurusha uko yakoraga, kubera ko bavuga aho ngaho biramufasha cyane. Kandi muzi ko na za nerone zacu iyo zidakora zirasinzira. Ni nacyo gituma gusoma, guhura n'abantu, kwiga bituma umuntu, hari abantu benshi nabonye muri retraite na hano narababonye akajya kwiga kandi ariga azi neza ko nta kazi bazamuha, ariko yamaze kubona occupation, arimo kwiga icyo kintu. Kubera icyo agiye kwiga, nakunze kubabaza ni ya frustration afite akiri muto. Wenda sini nk'amateka y'u Rwanda sinize, none ubu ngubu umuntu wese ariga accomplissement. Ubwo yamaze kugira intego y'ubuzima, iteka kurinda upfa uba ugomba kuba ufite intego runaka, ariko intego ziratandukana. Baba bagomba rero nabo kugira intego z'ubuzima, bakagira des projets za retraite. Dr. aba bantu turi kuvugaho ni igice kimwe cy'Abanyarwanda kandi bagize uruhare mu iterambere ry'igihugu. Leta igira uko ibafasha muri nkunganire, muri social security fund baba bafitemo uburyo kibagiye bizigamira, ariko muri rusange ubona ari iki kindi cyakorwa kugira ngo aba bantu basaze neza? Ubona ari ibiki bindi bikenewe kugira ngo turetse iyo pension ajya gufata? Twavuze abana, hari iyo pension, ariko hari na wa mugana avuga ati hariya na participe mu gukora iki, hariya na participe mu gukora iki. Ni ukuvuga ikindi, ntabwo umuntu nk'uko navugaga n'abandi, ariko si abana bawe gusa, ni umuryango nyarwanda muri rusange. Ni umuryango. Burya yimba hari ikintu kiguhesha agaciro ni na reconnaissance y'ibyo wankoreye, neza wankoreye, y'akazi wangiriye. Hari kubabwira merci kubera ko bicaye uzana baherekeza n'ako gapansiyo, ariko kandi hari n'amaproje menshi ashobora gukorwa autour y'abantu bari muri za retraite batandukanye. Ya des projets zishobora kuba initié par la société civile, kimwe nuko zaba initié par les institutions za Minaloc, muri ziriya nanone kubera za kategori zitandukanye. Urugero umuntu yatanga ruri simple ni nk'abo wenda bari muri za communauté. Nk'ubu nabonye hari za ONG ziherekeza abantu nk'abo, bakajya hamwe bakaganira ni ikintu gikomeye. Kuva muri nuza bakabona espace baganiriramo ku byabo muri za communauté, ku byabo kuko baba bafite ikiganiro cyihariye. Bakavuga ibya kera. Hari igitabo cyo mu wa 5 hari ngo genda mpongo ndashaje, bakaganira uko kera bari bazi gusimbuka urukiramende, nka wa wundi uvuga ati nateraga umupira ukavuza ubuhuha. Ibyo baba babikeneye, biramwubaka za emotion zabo.
ziri pozitifu zikazamuka. Kuba za espace ni iki? Noneho no kuba bakwiteza imbere mu buryo butandukanye no mu byo bashobora gukora, bakabavanga. Ubu hari approche ifasha abantu ku buryo wavanga za generation. Abakiri bato burya bagize na espace, ukabaha nk'umwanya wo kujya babona opportunité yo kwicara ngo baganire n'abato, banabagira inama, kuko mu Kinyarwanda bavuga ngo utaganira na se ntazamenya icyo sekuru yasize avuze. Izo za espace zarabuze, uwo mwanya warabuze, kimwe n'uko umuburira. Uravuga uti singuha amafaranga, hari ikintu ukajya wohereza kuri momo, ukeneye yego, ntabwo ari icyo akeneye. Akeneye kukubona, akeneye ko muri weekend ufata abana ukabashyira mu modoka ukagenda mukirirwayo, mukamufata abana bakamukinira bakamubyinira, mukaba mwamusohokana mukamujyana ahantu. Ni ibyo ngibyo bihera kuri wowe kuko niso ni umubyeyi wawe, ariko noneho na communauté igashaka nk'izo za espace n'ibyo bashobora kubafasha, cyane cyane ko mu muryango nyarwanda harimo, njye nabaye umwarimu muri primaire. Ils sont malheureux. Iyo urebye ukabona udufaranga babona deja iyo ari actif twabona, iyo ari muri retraite sinzi ubu aho bageze, ariko nta mafaranga ubanza y'intice ntikize. Uwo rero umeze gutyo kandi ubona gifite n'ingufu, bashobora kubakora des projets, des petits projets zabafasha kubazamura, kuko niyo yaba ari reconnaissance sociale. Dr. murakoze cyane. Abashimiye. Reka dushimire Dr. ariko by'umwihariko wowe wadukurikiraga wumve ko hari ibyo abo ukomokaho bagutezeho, hari ibyo bagukeneyeho bitarimo kubafatira icyemezo, kubatekerereza. Niko nabivuga, bitarimo kubatekerereza, kuko iyo umutekerereza yarigeze kwitekerereza nibwo waba umaze kumwemfantiriza. Ni Dr. Eugene Rutembesa, reka tumushimire, yakoze cyane, aduhaye inama zitandukanye zifasha twebwe abato, zigafasha n'abakuru, kugira ngo communauté yacu itabura abakuru kandi kibakeneye.